kimenyetso kigaragaza ko umuntu ari maso mu bugingo na amahoro yo mu mutima aturuka mu kwizera ko ari umwana w'Imana. Ayo mahoro agaragaza ko ari ijuru umuntu afite akiri hano mu isi. Mbibutse ko iyi si nta mahoro igira, nta nayo iteganya kugira keretse icyaha umwanzi Satani byose bikuweho. Ariko ubwo abizera bari mu isi ngo bafite amahoro kuko Kristo ari umwami w'amahoro. Umuntu wese udafite amahoro mu mutima akiri hano mu isi nta bugingo buzima bafite, abasinziriye mu buryo bw'ubugingo kuko ntabwo abafite kwizera nk'imbaraga imuha icyerekezo cyo kubaho mu buzima busanzwe ndetse n'iby'umwuka. Niba amahoro yawe afite ikibazo, ubugingo bwawe buri mu gicuku burasinziriye kuko wagombye kuba uyafite ashingiye kuko wizeye kuri umwana w'Imana. We wabujijwe amahoro n'inkweto zo kwambara, we wabujijwe amahoro n'imyambaro yo kwambara, we wabujijwe amahoro n'abaturanyi bawe, we wabujijwe amahoro n'abarozi uturanye nabo n'abagupatanye, we wabujijwe amahoro n'ababyeyi bawe, we wabujijwe amahoro n'ibigeragezo ufite by'urudaca, we wabujijwe amahoro n'ingorane n'amakuba, wabujijwe amahoro n'uburwayi urwaye igihe kirekire, wabujijwe amahoro n'igihe umaze nk'imyaka myinshi mu kibazo, we wabujijwe amahoro n'isi n'umubiri ndetse na Satani, we wabujijwe amahoro n'ibyiringiro byakamye kuko ubona ko nta cyerekezo gihari kugeza ubwo Satani akwerekeza no kwiyahura, we wabujijwe amahoro n'ubuzima bw'isi ya none. Umva icyo Umwuka Wera avuganye nawe utunguwe muri uyu munsi udasanzwe. Ijwi ry'Umwuka Wera rivugiye muri aya materaniro ngo akira amahoro akubere ikimenyetso cy'ukuri mu ijuru mu buryo bw'umwuka, kuko Imana ubwo ivuze nta kindi kigiye kubaho, uzakomereza muri ayo mahoro yawe, nuva mu mubiri uzakomereza muri ayo mahoro. Ariko niba ayo mahoro utagifitanye isano nayo, bwira Yesu ngo mpa amahoro. Sana utege ibiganza byawe imbere nk'umuntu ugiye kwakira, wakire impano y'amahoro. Subirana amahoro yawe, subirana amahoro yawe, ongera wakire amahoro yo mu mutima akubere ikimenyetso cy'uko ufite ubugingo buhoraho bukiri buzima. Kandi kuvuye umunsi wa none ujye usuzumira ku mahoro yo mu mutima, kuko igihe ntayo ufite nta juru uba ufite. Dushimiye Imana cyane kubw'imirimo yakoze. Amashimwe yamperanye cyane, ndumva yangizemo imbaraga nyinshi. Amashimwe asigaye afite ivugabutumwa rikomeye cyane. Umwaka watambutse diakoni uyu wari uri hano uvuye hano mu kanya yampaye imodoka ngo njye kuyikoresha ikiraka hariya mu Ruhango. Yari imodoka nziza y'ijipe iri mu bwoko bwa havari ikomeye. Imodoka ndayitwara nk'umuntu watwaye taxi, iby'imodoka ndabyumva rwose nta kibazo, ndagenda. Ngeze hariya bita ku kazu k'amazi ka Kiro,
hari mu gitondo mu masaa moya imodoka ari nyinshi cyane mu muhanda numva imodoka ibaye nk'igira akabazo kandi haramanuka ntekereza ko wenda yaba ari ibintu biraho bisanzwe ndakomeza ndagenda ntangiye kugera hamwe hatambika ku kinamba haba icyapa ipine y'inyuma ivamo iraturumbuka yambukiranya umuhanda ikibazo kiravuka gikomeye buriya imodoka yari yavuyemo ipine ntifata feri kuko feri zibamo hariya nta kintu kiba kiri bukunde na kimwe rero imana ijya ikora ibintu nyine utamenya kuko iyo riviramo haruguru hacucumukara ku kazu k'amazi byari ibintu biri grave ariko yaviriyemo hagana hasi ntangiye gutambika nubwo nihutaga ariko ntabwo nagonze ahubwo imodoka yahise yitambika mu muhanda hagati biba ikibazo kidasanzwe ariko sinagira ikintu mba imodoka iragenda neza hari n'umupolisi bamwe bibi moto batangira ku interivona kugira ngo bamfashe rero wahereza Imana icyubahiro ko yandinze nanjye ubumba narageze ahacecekerwa Imana ishimwe nawe ufite amashimwe agaragara n'atagaragara ufite washimira Imana ibyo yakoze dufite amashimwe menshi rero mu by'ukuri turashimira Imana reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Luka igice cya 12 Luka 12 nsome murongo wa 35 tugere 40 Dusome mu izina rya Yesu. Tube maso dutegereje kugaruka k'Umwami Yesu. Muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Mumere nk'abantu bategereza shebuja aho agarukira ava mu bukwe. Kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo bazaba bahirwa kandi mumenye ibi yuko nyirinzu yaba yamenyaga igihe umujura azazira yabaye maso ntiyakunze ko inzu ye icukurwa namwe muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza mwakiri ijambo ry'Imana nubwo bimeze bitya nubwo hariho ibibazo n'ibigeragezo n'ingorane n'amakuba nubwo hariho kandi n'amashimwe y'iby'Imana igenda ikora ariko itorero dutegereje kugaruka k'Umwami wacu Yesu turasabwa kuba maso mu bugingo kugira ngo dutegereze ubwami bwa Kristo nta kintu na kimwe kiturangaje ahubwo twiteguye neza nagira ngo mfashe ivuga butumwa ukebe ku muntu mwicaranye mu mazuti urumva witeguye mu bugingo impande ivuze wayumva umurebe mu maso kandi ntumukore utamureba mukebuke urumva witeguye neza impande ivuze wayumva araba none batari kubikora sinzi impamvu ariko twagiye twanga ko abantu babwira abantu ngo nimubwirane gutya gutya ariko iryo jambo mvuze nta protocole nta musirimu wo kutarivuga ongera ukebe ku muntu mwicaranye umubaze ngo urumva witeguye ute ku bwami bwa Kristo buri hafi mukebe kumurebe mu maso ubimubaze urumva witeguye ku bwami bwa Kristo buri hafi urumva witeguye gutaha mu ijuru ku bwami butwegereye
umwami Yesu araje kandi araje vuba kandi aje adatinze kandi ategerejwe igihe kirekire ibyo mvuze bitandukanye no gutegereza igisubizo cy'ubuzima busanzwe kibiboneka gutegereza ubwami bwa Kristo birangana nko guhumbya kuko mukanya gato nko guhumbya umutima wawe utazi ukora wahagarara iby'umubiri bikarangirira hano ugataha mu ijuru kuko yavuze ko azaza mu buryo bugize gute utunguranye kandi impande itaravuga n'urupfu narwo rushobora kugira gute kugusatira maze kumva amashimwe akomeye numvise ishimwe rya rumongi namugiriye mu bukwe yavuze ati narakuze ndongera ndakura habwa beshya ariko imana yagize neza mukanya gato nkako guhumbya imana ikora igitangaza ariko mukanya gato nkako guhumbya nanone ubwami bwa Kristo bugize gute buratwegereye kurusha igihe cyose twizereye kuruta kumwenda wawe wambaye ugize gute ukwegereye nuko tube maso kuko tutazi umunsi cyangwa igihe umwami wacu Yesu Kristo azazira gutwara itorero rye reka mbabwire ibintu bice ugomba kureberaho niba uri maso mu bugingo bwawe icyambere ijambo tujye kuganira nonaha iyi nsanganyamatsiko yo kuba maso uyumve nk'ugiye kuyumva bwa nyuma ntuteganye ko mukanya cyangwa ejo uzongera kuryumva iryo jwi imyanzuro urafatira muri iyi nsanganyamatsiko irangana n'iya nyuma nibwo birakorohera kugira ngo ukore neza icyo umwuka wera ashaka ntushyiremo igiteganyo cyo kuvuga ngo ejo nzongera n'ubwa nyuma ugiye kubivuga ikintu cya mbere ugiye kunyeganyeza ukumva ko ushobora kuba uri maso mu bugingo ni intambwe yitwa guhinduka umwana w'Imana urisuzuma urebe niba koko uri umwana w'Imana hanyuma ugira amahoro utuze uvuge ngo ntegereje ubwami nusanga utarahinduka urabigira icyifuzo kandi duhita dusengera nonaha kuba umwana w'Imana Pawulo yabivuze neza yadikira Abaroma mu gice cya 12 uhereye ku murongo wa mbere arababwira ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye aravuga ngo kandi ntimwishushanye n'abiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kuba umwana w'Imana ni ukugira umutima mushya aravuga ngo kugira ngo uwo mutima ubashoboze gukora ibintu byiza bishimwa kandi bitunganye rwose aravuga ngo ntabwo tugomba kwishushanya n'abiki gihe ugiye kureba niba utagisa n'abiki gihe ugiye kureba niba utanga umubiri ukaba igitambo kizima cyera gishimwa n'Imana ugiye kureba niba ufite umutima mushya hanyuma ibyo bintu biraba biganisha ku kitwa guhinduka umwana w'Imana niwumva ufitemo amanota meza mu buzima bwawe ushimira Imana niwumva harimo akabazo uzbwira Imana ngo mpindura nkomeze kuba umwana wawe kuko niteguye mbe ndi maso aba ari ikimenyetso cya mbere kikubwira ko uri maso mu bugingo nageze umugisha wo guhishurirwa ko abantu benshi batari maso mu bugingo hariho gusinzira hariho ibitotsi bikabije cyane byatumye abantu batakaza ubuziranenge bwo kuba abana b'Imana ibyo bitotsi birimo imbaraga zizingiye mu buzima n'imibereho aha abantu basinziriye mu buzima n'imibereho bahugiye muri ibyo byo kubaho iterambere ikoranabuhanga ndetse n'ibigeragezo hakiyongeraho n'ibyaha by'urudaca bitumye abantu basinziriye ariko icyo ni ikintu gikomeye cyane wumvise mu matwi yawe kivuga ngo nyeganyeza wumve niba ufite umutima mushya udasa na biki gihe ahubwo ukaba utegereje ubwami bigaragazwa n'uko wumva ko kuba umwana w'Imana ari ikimenyetso ufite uyu munsi wa none ngiye gutanga ikimenyetso cya kabiri
ugomba kwiyumviramo ko ukiri umwana w'Imana. Iyo umuntu ari umwana w'umubyeyi runaka arangwa no kugira amahoro ashingiye ku kwizera imbaraga z'umubyeyi we. Iyo ufite ibibazo mu rugo, ufite abana bashobora kukugaragariza ibyifuzo bafite cyangwa nubwo batabigaragaza, ukaba responsable yo kuzasohoza ibyo abana bakeneye. Iyo ubyutse mu gitondo cyangwa mu gicuku saa munani z'ijoro ukajya mu cyumba, usanga bisinziriye nta n'umwe uri maso, unibeshe ugasiga ubabwiye uti mukinge hari aho ngiye ndagaruka. Ushobora kurara hanze ko kugira ngo uzakomangira abana saa munani z'ijoro bakingure, byakugora cyane. Hari abantu benshi bajya barara hanze kubera ibitotsi by'abana, baba bisinziriye ibyamvahe na njyahe, kuko bazi ko bafite iki wababyeyi n'abana. Aya materaniro akwiye kubonekamo ikimenyetso cyo kunyeganyeza inkingi y'amahoro mu mutima, ukumva niba ubugingo bwawe bufite amahoro yo mu mutima ashingiye ku kwizera. Kuko ikimenyetso kigaragaza ko umuntu ari maso mu bugingo ni amahoro yo mu mutima aturuka mu kwizera ko ari umwana w'Imana. Ayo mahoro agaragaza ko ari ijuru umuntu afite akiri hano mu isi. Mbibutse ko iyi si nta mahoro igira, nta nayo iteganya kugira, keretse icyaha umwanzi Satani byose bikuweho. Ariko ubwo abizera bari mu isi ngo bafite amahoro, kuko Kristo ari umwami w'amahoro. Umuntu wese udafite amahoro mu mutima akiri hano mu isi nta bugingo buzima bafite, abasinziriye mu buryo bw'ubugingo, kuko ntabwo abafite kwizera nk'imbaraga imuha icyerekezo cyo kubaho mu buzima busanzwe ndetse n'iby'umwuka. Nagira ngo sinihute nongere nkubaze ngo urumva ufite amahoro yo mu mutima, waba uryama ugasinzira, waba ntacyo bikubwiye ibibazo n'ibigeragezo, waba ntacyo bikubwiye iby'umubiri n'abantu, waba wumva ufite ahantu uri guhumekera mu mutima ukumva ufite amahoro yo mu mutima. Kuri ubu njya ngira mahoro mu mutima, nyahawe na Yesu umukiza wanjye, atemba uruzi abisi nibayazi, icyampa ngasa nguyahawe nawe. Njye ninginga Imana ngikwereke Yesu umwakire nawe, niko gusabira. Sana uhombeka amaso yawe, ndabona uri kurangara, utekereze ku mahoro yo mu mutima ufite uyu munsi wa none. Hombeka amaso yawe, umere nk'uri gusenga, utekereze ku mahoro yo mu mutima ufite uyu munsi wa none. Aragaragara ko ari ikimenyetso cy'uko ubugingo ari buzima. Niba amahoro yawe afite ikibazo, ubugingo bwawe buri mu gicuku burasinziriye, kuko wagombye kuba uyafite ashingiye kuko wizeye kuri umwana w'Imana. We wabujijwe amahoro, urahombetse amaso umeze nk'uri gusenga. We wabujijwe amahoro n'inkweto zo kwambara. We wabujijwe amahoro n'imyambaro yo kwambara. We wabujijwe amahoro n'abaturanyi bawe. We wabujijwe amahoro n'abarozi uturanye nabo n'abagupatanye. We wabujijwe amahoro n'ababyeyi bawe. We wabujijwe amahoro n'ibigeragezo ufite by'urudaca. We wabujijwe amahoro n'ingorane n'amakuba. Wabujijwe amahoro n'uburwayi urwaye igihe kirekire. Wabujijwe amahoro n'igihe umaze nk'imyaka myinshi mu kibazo. We wabujijwe amahoro n'isi n'umubiri ndetse na Satani. We wabujijwe amahoro n'ibyiringiro byakamye, kuko ubona ko nta cyerekezo gihari kugeza ubwo Satani akwerekeza no kwiyahura. We wabujijwe amahoro n'ubuzima bw'isi ya none. Umva icyo Umwuka Wera avuganye nawe utunguwe muri uyu munsi udasanzwe. Ijwi ry'Umwuka Wera rivugiye muri aya materaniro ngo akira amahoro akubera ikimenyetso cy'ukuri mu ijuru mu buryo bw'umwuka, kuko
ariko imanda ubwo ivuze nta kindi kigiye kubaho uzakomereza muri ayo mahoro yawe nuva mu mubiri uzakomereza muri ayo mahoro ariko niba ayo mahoro utagifitanye isano nayo bwira Yesu ngo mpa mahoro sana utege ibiganza byawe imbere nk'umuntu ugiye kwakira wakire impano y'amahoro yewe kintu cyabujije amahoro uyu mutima ndagutegeka ubushobozi mpawe no kwizera ijambo ry'Imana kuko mu ijuru bavuze impundu zikomeye ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana ariko mu isi amahoro abe mu b'Imana yishimira ndabona abantu babujijwe amahoro n'akagambane bafitiye amakuru ariko amahoro arimutse subirana amahoro yawe subirana amahoro yawe ndabona abantu bameze nk'abikoreye uturago bahunga babuza amahoro mu mitima ndabona abandi bantu bamaze gucika intege batagifite imbaraga intambwe zibaye ngufi ibyiringiro biratubye kuko Satani yakwibye amahoro subirana amahoro yawe ndategeka imbaraga zari zigufite zikubuza amahoro kuko ari ikimenyetso cy'ubugingo buhoraho ko ari buzima subirana amahoro yawe haleluya subirana amahoro yawe subirana amahoro yawe humbura amaso wongere urebe humbura amaso wongere urebe ijoro rirakuze ariko burenda gucya ndavuga gucya kubugingo ndavuga umucyo w'ubugingo ijoro rirakuze ariko burenda gucya hano harimo abantu bafite amabanga ari mu mitima yababujije amahoro ari mu buryo bubiri harimo abantu bafite amabanga y'ibyaha yababujije amahoro iryo banga ritarameneka nta mahoro wagira hano harimo abantu ba kabiri bafite amabanga y'abantu yababujije amahoro ari mu mitima hano harimo abantu bameze nk'abatunzwe n'imbaraga y'ubwoba ihora ibagose babuze amahoro kubera ibyo bintu bibiri abantu ndetse n'ibyaha ndatangaza mpagaze mu bubasha mpawe no kwizera ijambo ry'Imana ko ugomba guhabwa amahoro ndapfundura ipfundo ripfunditsemo iterabwoba rikumazemo igihe rihora rikubwira ngo ibuka ko nta byakunda bitashoboka ukaba wumva warabuze amahoro mu mutima iryo pfundo ndaripfunduye ninjiye mu ndiba y'umutima wawe we waje gushaka Imana uyu munsi wa none akira ibyiringiro kuko Uwiteka afashe umwanzuro wo kumena icyo kintu cy'urusyo kikumazemo igihe kibumbabumbye kirimo imbaraga zibanga zihora zigutera ubwoba ubu bwoba nibwo bwonyine bwakwerekaga ko ibyiringiro byawe bitakunda bitashoboka kuko ubugingo buhoraho butuye mu mahoro ntabwo ubugingo buhoraho bujya butura mu bwoba ndetse no mu guhagarika umutima iri jambo ndi kurivuga mu buryo bw'umwuka kuko aho ndi kurivugira ndahazi mugoswe n'igicu cy'umwijima wo kubuza amahoro aho ndi kuvugirira ijambo ndahazi abo turi kumwe ndabumva mugoswe n'ibimenyetso bidakwiriye rwose gutinyuka kuvuga ko haboneka amahoro ukibirimo mugoswe n'igihe n'ubuzima n'imibereho n'ahantu uri bigaragara ko ntaho wakura amahoro nihe habizera bazajya kuba muri isi ntaho tuzacirira ahantu hataje rwanumubisha ibibi nta hantu twa bihungira aho ntaho nisi ntaho nk'ijuru nihiwabo wabizera hari abantu badafite amahoro kubera amakuru bataramenya ariko bumva tutumba ari hirya yabo hari abantu bari mu kato satani yamaze gufatira imyanzuro y'uko ejo hazaza habo hazaba habi hano hari abantu badafite amahoro kubw'iyerekwa n'inzozi n'amakuru y'ibitaraboneka ariko wumva agutugaritse
hano hari abagabo amahoro atari kuzongera kugaruka vuba kuko gisohoka hano hari namakuru iri buhabwe ikikubuza amahoro ariko ndashimira Yesu igitangaza koze uraza gusubiza ngo nahawe amahoro mbere yo kubuzwa amahoro nahawe amahoro mbere yo kubuzwa amahoro hano harimo abagore mutari kuzongera kugira amahoro mwari kuzajya muyumva mu makuru ariko Imana itanze itangazo ryiza ryuko Imana ikugaruriye amahoro yawe akongera kuba ikimenyetso cyo kubugingo buzima haleluya bukurimo ko Imana ivuze wayumva na mahoro igihugu cy'amahoro Imana imanuye igihugu cy'amahoro mu mitima Imana itanze haleluya itanze icyerekezo cy'amahoro mu mitima Imana irashaka kugarura amahoro yawe nagira ngo wirukane ikintu cyose cyo kukubuza amahoro mu mutima irukane ikintu cyose kikubuza amahoro mu mutima icyaha n'amakuru akomoka ku bantu bishobora kukubuza amahoro byirukane mu mutima wawe nakunze gukurikirana ibihe bibi byagiye bibaho aho abantu bagiye baba bari ku minsi ya nyuma ndetse bakaba bageze mu gihe cya nyuma cy'amahirwe yo kuba bariho mu isi hagiye habaho akantu gakomeye cyane kitwa akarindagiza kameze nk'aho ari ibisanzwe uziko uri bive mu mubiri mukanya nta filimbi wakumva nta n'ikindi kintu gisakuza wakumva kidasanzwe waba umeze nka gutyo kandi mukanya uri bugende ubwo muziko igihe itorero rigiye kuzamurwa abantu bagomba kuba bari mu buryo busanzwe nta kindi kintu kidasanzwe cyaba gihari utaza gutegereza ibindi bintu ngo hari uyu muvuga butumwe ibintu ari kuvuga ndaza gutegereza ikindi kimenyetso oya nuko nguko nuko byagiye bigenda abantu batazi ko hari kiriwe mu kanya hakabaho gutungurwa bidasanzwe ongera wakira amahoro yo mu mutima akubera ikimenyetso cyuko ufite ubugingo buhoraho ukiri buzima kandi kuvuye umunsi wa none ugisuzumira ku mahoro yo mu mutima kuko igihe ntayo ufite nta juru uba ufite umuntu udafite amahoro yo mu mutima kiri hano mu isi acyambaye umubiri ntabwo afite ubugingo kuko ijuru turarigendana ringana n'amahoro yo mu mutima ringana n'umucyo utegerwa ringana n'ibyiringiro bidashitikanywaho ikintu icyo ari cyo cyose ubwo gicitse intege mwumve icyo Umwuka Wera avuze muri iyi ntego ya mbere yitwa amahoro yo mu mutima habayeho kwamburwa intwaro icyakubuzaga amahoro habayeho kurizamo imigambi y'icyari kigufitaho ubushobozi kikubuza amahoro Imana iguhaye amahoro ibanje kuvanaho icyakubuzaga amahoro mwumve ikintu gikomeye Umwuka Wera avuze habayeho kwimurwa habayeho kuvanwa ahantu hamwe habayeho kujyanwa ahandi Imana igukuye muri praise yari irimo ubushobozi bukubuza amahoro iki ucyitondere cyane hari abantu Imana yimuye mu kazi kababuzaga amahoro ibajyanye ahandi hantu hari amahoro hashobora kubona hari mu kazi cyangwa atari mu kazi ariko hari amahoro yo mu mutima ahantu ijuru rishobora kugukontorora ukumva yuko koko urifite habayeho gusenyuka kw'ibintu ntari buvuge izina kubw'umutekano w'umuryango ariko habayeho gusenyuka kw'ibintu ntari buvuge izina kubw'umutekano w'umuryango kuko kuba bihari byubatse bidatanga amahoro habayeho gusenyuka kw'ibintu byari byubatse ariko birasenyutse kugira ngo haboneke amahoro w'Imana yageneye iyasezeranije uyu munsi wa none habayeho gupfa habayeho urupfu rw'icyakubuzaga amahoro uzagitabare ugishingure uzagitabare ugisezereho ndasubiramo habayeho gupfa habayeho urupfu urwo rupfu ni urw'ikintu cyakubuzaga amahoro kandi nushaka uba warufitanye ubumwe n'icyo kintu ubwo gipfuye ntiwongera kugifataho nticyongera kugufataho cyambuwe ubuzima ntabwo kigifite ubuzima
Hallelujah. Habayeho gupfa kw'ikinyabuzima. Habayeho gupfa kw'ikinyabuzima. Cyari gifite ubushobozi bwo guhumeka kifite icyo kikubuza. Cyari gifite ubuzima bwo kuvuga, cyari gifite ubuzima bwo kugenda. Ni kinyabuzima. Imana igukijije ikintu cy'ikinyabuzima cyakubuzaga amahoro no kubaho no guhumekera mu ijuru. Imana yaguhereye mu gakiza. Ni kintu cy'ikinyabuzima kiri motifu, ni kintu kiri vivant. Imana ishituye ku bantu kugira ngo kibarekure, kuko nta juru wari ufite. N'ukuri kw'Imana ya Abrahamu, Isaka na Yakobo. Imana iri mu ijuru ivuga ukuri kwayo yihariye, itagisha inama. Umwuka wera aravuze ngo ntabwo wari ufite ijuru, kuko wari warambuwe amahoro. N'icyo kintu kimeze nk'ikinyabuzima gifite ubushobozi bwo kwihinduranya kikakugiraho ububasha. Mumaze iminsi mutumva imvugo z'umwuka, niyo mpamvu bamwe mutari gufashwa. Ariko Imana irimo itanga amahoro, kuko irimo ivanaho ibyo bintu bimeze nk'ibinyabuzima. Kandi hari amateraniro tuzaterana, hakabaho ibindi bimenyetso. Njya mbyumva cyane, ariko umwuka wera agenda atugarura. Iyo umuntu akubwiye ngo uzongera kugira ubuzima nuko ntakicaye kuri iyo ntebe, icyo ni ikinyabuzima gifite ubushobozi bwo gukomeza kukwaccessinga kikakugeraho ububasha. Ndatangaza iherezo ku binyabuzima bimeze gutyo. Iyo umuntu akubwiye ngo naragushatse, turasezerana, uburu wanjye, nzagufonyora, nzagukandagira, nzagukomeretsa, nzakugira uko nshaka, icyo ni ikinyabuzima. Ni ikinyabuzima gifite ubushobozi bwo kukubuza amahoro. Reka mbivuge n'ubundi. Hariho ibinyabuzima byari bigufite, hari ibinyabuzima bitaboneshwa amaso byitwa imyuka, ariko ifite gisunika, ifite aho ivoma amazi yo kunywa. Hariho imbaraga z'umwijima zishaka kukwambura ubugingo, ariko ndatangariza ibyo binyabuzima ko bikurekura uyu munsi mu izina rya Yesu. Ibyo bintu by'ibinyabuzima bifite ubushobozi bwo kukwambura ubuzima bwawe. Reka mvuge ikinyabuzima numva Imana impaye kuvuga. Ubwo birimo birasobanura ko ubwo nawe ufite ubuzima ukaba urwanywa n'ikinyabuzima gifite gahunda yo gukonsoma ubwawe, icyo kintu ni ikintu kimeze nka parazite, ikintu kibaho kubera cyakunyunyuje, ikintu kiri dipendi kuri wowe. Icyo kintu kugira ngo kigire ibyo kigeraho birasaba ko kibanza kugucuza. Icyo kintu kugira ngo kigire umunezero birasaba ko kibanza kukwambura uwawe. Icyo kinyabuzima kugira ngo gitere imbere birasaba ko ugomba kuba uri kuri zero, kubera ko ni ikintu cy'ikinyabuzima cy'igiparazite. Kugira ngo ugire amahoro ntabwo byakunda, kandi kiyakwambura. Baravuze ngo ntawukira asongwa. Ndahanura mu bushobozi bw'ijambo ry'Imana uyu munsi wa none ko ubugingo bw'abizera busubizwa mu mwanya wabwo. Ubugingo busubizwa mu mwanya wabwo. Ubugingo bwawe nibusubire mu mwanya wabwo. Nibusubire mu mwanya wabwo. Ni umwanya witwa amahoro. Nibusubire mu mahoro yabwo. Niho Imana yateguriye ko ubuzima buzaba. Ikintu cyose kigira ahantu kigomba kugirira ubuzima. Mirie iri favorable. Ubugingo bwawe nibusubire mu mahoro, kuko butari mu mahoro ntibwaba ari ubugingo. Kandi ibyo bintu by'ibinyabuzima ndumva birimo bipfa, ndumva biri gupfa. Bisinzirire guhera. Usubire mu mwanya w'amahoro. Kandi ibyo binyabuzima byashyizeho gahunda
zituma abantu bagumirwa zituma abandi bahomba zituma abantu bahora mu maganya ibyo binyabuzima bifite ubushobozi bwo kunyunyuza kugeza ubwo upfusha rimwe ugapfusha kabiri ibyo binyabuzima bifite ubushobozi bwo kuguhindura ukagenda ugahinduka undi wundi wari umuntu muzima mwiza ukagenda ugasara ugata umurongo ukabaho uri de ya mbere nta gaciro gifite ibyo bintu bigatuma ubura ubugingo kugira ngo uzabeho urindagira ariko ndumva Imana igize impuhwe nyinshi ndumva Imana igize imbabazi nyinshi ndumva Imana igarutse ku bantu kugira ngo ubugingo bwabo bube buzima kandi ibyo bintu Imana irabikora irabikora itayobewe yuko izo mbaraga zihari ariko nubwo zihari ntabwo zigifite ububasha Imana ishimwe cyane hari ibintu bigiye kugufasha kugira ngo ubwo buzima Imana irimo isubiza mu mahoro bukomeze icya mbere ni itorero itorero uryiteho cyane nta handi hantu wabona iteraniro nk'iretse mu itorero ahandi harandi materaniro yandi akongerera ibibazo nuko wite ku itorero ryawe usenge ube hafi mu itorero kandi uhagarare neza mu muhamagaro wawe Imana irashaka kuguha ubugingo buzima urarererwa mu itorero aho niho hantu hambere ugomba kugarukaho kandi wongera ukundi itorero kuko niho honyine ushobora kubonera ibyiringiro bishya ni mu itorero aha kabiri ni mu masakramentu yose itorero ritanga umubatizo n'igaburo ryera nahantu hagiye kugufasha kongera kumva ubwo buzima butarimo kugucika uko bwiboneye ikindi nahantu hitwa mu mpano z'umwuka wera Imana irashaka kuguha impano irinda ubugingo bwawe ku buryo ubugingo bwawe utazongera kwirwariza umwuka wera agiye kuguha impano izagituma ubugingo bwawe butongera gusubira mu kangaratete buvuyemo Mene zimpano zo kurinda ubugingo Imana zitanze nk'umuriro zitanze nk'ubushobozi ubwo kugira ngo ubugingo bwawe bwo kongera gusubira hahandi ndumva Imana iri kumpa kuvuga ibyo ubugingo bukeneye hari abantu Imana ishize amagambo ku rurimi yica abanzi hari abantu Imana ishize amagambo mu kanwa ku buryo uvuga ngo sinzongere kubona iki kintu kikagenda nk'uko bivuze iyo ni impano Imana itanze yo kurinda ubugingo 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 aya materaniro arimo abantu bari mu tuzitiro ku buryo Imana itaguha impano yo gukoresha ururimi ngo umwuka waraherekeza ibyo uvuze utari kuzabona ubugingo kuko hari abantu bari hano barya kubera ko bakoze icyaha hari abantu hano bari munsi ya pression yishobora kubaheza umwuka ariko Imana iravuze ngo akira ubushobozi mu kwizera uzajya uvuga ngo nzabaho atari uko iki cyahagaze imbere yanjye Imana izabiherekeza iyo ni impano y'umwuka wera Imana itanze kugira ngo ubashe kurokora ubugingo bwawe kuko urwo ruzitiro rw'ibintu n'abantu n'igihe n'ahantu uri ntabwo ari kuzigera ubibona n'ubugingo satani yarafashe imyanzuro uko uzaganya kugeza upfuye bikarangira raporo yawe ibaye mbi bikarangira ibaye mbi kuko umuntu wakubwiye ko azagufasha ariko akaba kobrija gukora icyaha kandi ukabona nta kundi wahumeka atahari nta kindi cyari kuzabaho wari kuzatungurwa shitani akagutungura ugashiduka warabuze ubugingo kubera iyo mpamvu none icyo wamusabaga munkurikire neza none icyo wamusabaga icyo wamusabaga Imana iguhaye ubushobozi ubwo kucyatura kukibona binyuze mu zindi nzira icyo warukeneye kugira ngo ubeho
kigusaba gukora icyaha akira ubushobozi bwo kwatura izindi nzira bigomba kunyuramo kugira ngo ubeho. Ndi kuvugana n'abantu bari bamaze igihe barapfuye mu bugingo, Imana irimo irazura, irimo iraguha amahoro, nta handi wayakura utaravanaho ikiyakubuza. Ni impano z'umwuka zije mu buryo budasanzwe, harimo iyo mpano yo kwatuza akanwa, Imana igaherekeza ibyo uvuze bigahwana n'igisubizo kigusubiza mu mwanya w'ubugingo witwa amahoro. Sifite ubwenge bwo kubivuga, ariko umwuka wera ndumva arimo abivugira muri jye. Vuga. Murabona uko mungana uko mwicaye gutya no hanze abantu babuze aho bicara, nta muhanuzi ufite wo kukwirukaho aguha keya gusanga iwawe kurambika ibiganza. Imana iraguhamagaye ngo uyu munsi wa none wakire ibihe bidasanzwe byo kuvugana n'Imana mu buryo bw'umutima, kugira ngo ujye watura icyo Imana igushakaho ikinyuze mu kanwa kawe. Ni impano z'umwuka, impano z'umwuka, ni impano z'umwuka. Ikindi kigomba kugushyigikira mu guhagarara muri aya mahoro ni umuhamagaro wawe. Hishurirwa umuhamagaro wawe uhagararemo neza, nta kintu kizakurasa ngo kikugezeho umwambi uhagaze umuhamagaro wawe neza, nta na kimwe. Maze kubona abantu benshi barimo baba identifiye bagasomanukirwa imihamagaro yabo bakajyamo bakarindwa n'imbaraga z'Imana, kandi maze kubona abandi bayobye bakava mu mihamagaro yabo bakajya ahandi bakarasirwayo bagapfa nabi. Kandi ndikumva aya materaniro ari mu mwuka w'uhishuri guremereye cyane. Hari abantu Imana yongeye guhishura imihamagaro yabo ngo muyikore neza, Imana igiye kubaheramo uburinzi. Muyikore neza imihamagaro, kubera ko aya materaniro arimo abantu badasobanutse, umuntu atamenyaga ngo ni bande, ngo bakora iki, ngo bafite izihe nshingano. Imana ibavanye mu ruzerero iguhagaritse mu muhamagaro wawe, abantu bagiye gusobanukirwa uri we, kugira ngo he gukomeza kugira umuntu ukwitiranya. Maze iminsi ndi gukurikira shene yitwa Ntabwoba TV, ndayikurikira neza mbona Tishime ari mu muhamagaro we. Mari cyumweru cyose nyikurikira nkabona saa 12 arimo arasenga, nimugoroba nkabona arimo arasenga, mbona icyumweru kirashize ari gusenga, mbona ikindi kiraje ari gusenga. Haleluya. Ndavuga nti ubu gutya Imana igukoreye ikintu gikomeye usobanutse uriwe, twakubona gugenda twoti uriya musore w'intarumikwa wasanga afite ibindi bintu akora, ariko ubu twamaze kumenya ko ari gahunda y'amasengesho aherutse kuza muri cyifuzo cyitwa kuzenguruka Yeriko. Turasengana twese, abadamu barasenga, abantu bafata umwanya barasenga, tukabona koko arahari turi kumwe. Ubwo bivuze ngo Imana itangiye gusobanura abantu mu mihamagaro yabo. Niba usenga ugiye gusenga, niba usura abarwayi ugiye gusura abarwayi, niba uvuga ubutumwa ugiye kuvuga ubutumwa. Kandi Imana itanze uburinzi ku muhamagaro umuntu wese ahubarizwa muri uwo murimo. Niba ari ugufasha abantu ugiye kubikora, niba ari ukujya kwa muganga ugiye kubikora. Imana itanze abamarayika n'ingabo zo kurindira abantu mu mihamagaro yabo. Ndahanura muri aya materaniro mu mwanya wo gukorera Imana uyu munsi kuri uyu musozi w'amasengesho n'ivugabutumwa, ko nta muntu n'umwe uzagwa ku musozi w'umuhamagaro, ahubwo hazabaho kurindirwa kuri iyo misozi y'umuhamagaro. Hano harimo abahanuzi baramaze gusuzugurwa, basuzugurwa, abahanuzi basuzugurwa. Subira ku musozi wo guhanura. Imana iravuze ngo ugiye kumvirwa, ijuru rigiye kuguha uburyo ugarura amahoro yawe, kuko icyagusuzuguriye mu mpano n'umuhamagaro cyaguteye ubwoba gituma wibona inyuma y'umurongo wo gukorera Imana. Ibyo byagukururiye mu byaha, bigukururira mu kajagari, bigukururira mu gutwarwa mu kwaha n'abantu. Imana iravuze ngo igaruye abantu mu mihamagaro yabo kugira ngo amahoro yawe agire gute agaruke. Amahoro agire gute agaruke. Ndumva soje
ariko nsoje ntasoje ahubwo nsoje nkomeje nkomereje ahantu hitwa mu kwizera umuntu wese ufite ubugingo buzima afite ikimenyetso cyo kwizera kandi yizeye Imana iri hejuru y'ibintu byose afite ikimenyetso gikomeye cya gatatu cyitwa gusenga ubudasiba ntabwo umuntu ufite ubugingo agomba kubaho adasenga agomba kuba asenga ubudasiba reka mbabwire ikintu cyiza Imana imbwiye Imana igiye kugendera abantu benshi ibuzuze umwuka wera noneho umwuka wera namara kukuzaho umaze kuzura umwuka wera urahabwa ubushobozi bwo kumenya ko ijuru uririmo urifite ubugingo bwawe ari buzima aba bantu bagiye kurangwa n'ikintu kimwe cyitwa urukundo urukundo nubwo mwicaye ahangaha muri benshi gutya muri benshi cyane ariko impano y'urukundo yararumbye ntabwo yari kibarimo ariko imana itanze urukundo nk'ikimenyetso cy'uko umwuka wera arimo akorera muri wowe bigaragare ko ufite ijuru n'urukundo urukundo rufite ibintu bine by'ingenzi ngiye kukubwira tugasenga icya mbere ni imbaraga yo kubabarira byose nubwa mbere naba mu materaniro buri gihe mba mu materaniro ubuzima bwanjye bwose ariko nubwa mbere naba mu materaniro nkumva imana ibohora abantu umubare munini umubare munini nubwo ngo ubundi dukunda guterana tugasenga n'ibihe bitandukanye n'ubuhanuzi bukamanuka ariko kumva imana imeze nkaho iri kwita ku bantu bamwe cyane kuruta abandi ku buryo bawumva ari nabake hari n'igihe uba wumva wenda ari nk'umwe ku ijana ariko aya materaniro ndumva umwuka w'imana ambwira ko hano harimo abantu benshi imana igiye kugira neza abantu umubare munini umubare munini impamvu mbivuze nuko iyi nkingi yitwa kubabarira byose imana iyikeneye ku bantu hafi ya mwese hano kandi nkumva umwuka wera mbwira ngo ntabwo kubabarira byose umubare munini hano waruki bishobora kubabarira byose ngo nurufatiro rw'urukundo imana igiye kugaragarizamo ikimenyetso cy'uko ubugingo bwawe ari buzima kubabarira byose urwambe rw'abikorinto 13 niko Pawulo yavuze ngo rubabarira byose icya kabiri ngo rwihanganira byose hano hari abantu imana igiye guha kwihanganira byose uyu muntu ndamushaka muri aya materaniro arakenewe niwe muntu ufite ubugingo ufite ijuru muri we ari Kigali umuntu amategeko yitorera asengeramo n'amategeko y'igihugu atuyemo ashobora kuza aremereye wenda amugoye ariko akavuga ati nubwo bingoye ariko ni ibintu bishobora gufasha abantu rusange ibi bintu ndabyemera nubwo njye bifite icyo bimpombya ariko akaryama agasinzira akavuga ngo ibihesha amahoro abandi ntabwo ari njye wabyanga n'umuntu ngo udashaka ikibi ku bandi ngo n'umuntu wishimira ukuri ngo n'umuntu ubabarira byose akihanganira byose uyu muntu arakenewe muri iki gihugu cy'u Rwanda no muri aya materaniro ibintu by'imitwe kuvuga ngo abantu bafite ubugingo ngo baba mu ijuru ngo bafite ijuru ngo bazarijyamo batarifite mu isi ibyo bintu Imana irabiciye muri aya materaniro uhereye none umuntu wese amenye ko ubugingo n'ijuru abigendana akiri hano mu isi umuntu bakwimura umuyenzi akaryama agasinzira akavuga ati Imana buriya yabonye ko abandi bagira amahoro kubera ko hari ibyanjye byagiye ku ngufu ku karengane ahaguruke dusengane Imana ubu natangiye gusenga umuntu kandi wumva ashobora kubabarira byose akabaho ababarira byose akihanganira byose akaba adashaka ikibi ku bandi abanye n'umwuka wera neza ni ku murimbyi 17 yavuze ngo mugihe ubona ko utagifite urukundo menya kusigaye barwa n'umubiri wawe musabe ngo nagaruke umuntu ufite akabazo muri izi ngingo zose usigaye yumva amahoro ntayo akaba sigaye yumva urukundo ntarwo atababarira byose ababarira bimwe ibindi akabitega hibuye akihanganira bimwe ibindi akabitega hibuye akaba ari umuntu uri ku rwego agira ishari
yaba ishari ry'ibyiza cyangwa ishari ry'ibibi byose ni ishari wagakwiye kugira ishari ryiza gusa uyu muntu umaze kumva ibintu byose abikeneye akaba yumva bikeneye ahaguruke tubisabe Imana muhaguruke urusorongo ariko muhaguruke ni nabyo byiza banzu bitekereza uhaguruka utekereje umuntu utakibabarira byose utakihanganira byose utagishumva ibyo abanda kumva bibaye nk'ibimurya ahantu byaba byiza cyangwa bibakumva ntari kubyakira neza urukundo rwaragiye haguruka umuntu udafite amahoro yo mu mutima uyabuzwa n'ikintu cyari cyo cyose urahaguruka kuko nta juru ufite nta bugingo warufite imana irakubwiye ngo haguruka ubwakire ugiye gusenga ubwira imana ngo maze kumva amashimwe y'abandi ariko noneho urambwe ngo nimbe maso uri maso afite amahoro yo mu mutima uri maso afite urukundo mu buzima bwe kandi ibyo bintu n'iby'abantu bajya mu ijuru udafite ikimenyetso cyo kujya mu ijuru we ntiyanabyumva ubu ngubu ari kumva ari ingoma zivuga ari kumva ibintu byamucanze ntari kumenya ibyo ari byo ariko uwumva afitanye isano n'ubwo buzima ahaguruke usaba imana iguhe ubugingo iguhe ijuru kuko umuntu wese utameze atyo icyaha nibindi bibi byose ntago byabura kumwinjirana kuko biba bimurusha imbaraga urahaguruka dusengane imana tubwire imana ngo tugarure amahoro yo mu mutima kandi uduhe urukundo mu buzima bwacu none isengesho tugiye gusenga riratangaje cyane tugiye gusenga tubwire imana ngo turagushimiye ko wongeye kutwerekana imbere y'abamarayika ko ufite abantu wahamagaye ushaka ko bahora bezwa bari maso kandi tugiye no kubwira Imana ngo turagushimiye ko muri iki gihugu cy'u Rwanda udutoranije kugira ngo tube abantu b'umumaro umuntu uzahura natwe azamenya ko ahuye n'umuntu ufite ubugingo urasa n'uhombeka amaso yawe dusengane Imana dusenge mu buryo butuje bwiza cyane bw'icyubahiro butinyitse tujye gusenga isengesho ritinyitse turagushimiye kuri Imana y'icyubahiro turagushimiye kuri Imana itinyitse cyane turagushimiye kuri Imana yatanze ubugingo ubw'umucyo buri mu mucyo butajya bugera mu mwijima turagushimiye kuri Imana yaduhaye ubugingo buba mu mahoro turagushimiye kuri Imana yatanze ubugingo butura mu mahoro amafi aba mu mazi intare ziba mu ishyamba abantu bakaba ku butaka ariko ubugingo wateguye ko buzatura ahantu hitwa mu mahoro na ahantu abakire batagura na ahantu imbunda zitarwanira ngo zirase na ahantu hatabyiganirwa na ahantu wateguye ko umuntu uzahaba ari umuntu wamaze kwemera ko haleluya ahinduka umwana w'imana ahantu hitwa mu mahoro ndagushimira ko aba bantu bahagurutse wongeye kutwinjiza ahantu hacu hitwa mu mahoro ahantu ho gutura ahantu ho guturiza aho guhumekera aho gusengera haleluya aho gukorera imirimo yose waduhamagariye twirukanye icyaha cyatubuzaga amahoro twirukanye ikigerezo cyatubuzaga amahoro twirukanye ikinyabuzima cyatubuzaga amahoro kikatunyunyuza ikintu kimeze nka parazite cyari kishaka kutuvutsa ubuzima ngo kituvane mu byiringiro by'amahoro yacu turakirukanye mu izina rya Yesu dusabye amahoro dusabye imbaraga ya kabiri yitwa urukundo igaragaza ko abantu bawe bari maso kuko umuntu wese ufite urukundo ari maso kuko urukundo ni wowe Kristo ni wowe rukundo ni wowe utazashira ibindi byose bizarangira ariko urukundo ntiruzashira ibindi byose bizashiraho ariko urukundo ngo ntabwo ruzarangira haleluya kuvuga mu ndimi no guhanura bizarangizwa ariko urukundo ntiruzashira niba rutazashira bivuze ko ni wowe n'ubuzima bwo mu ijuru niyo mpamvu tubusabye nonaha duhagurutse dutsinzwe n'urubanza ko tutakibasha kwihangana muri byose tutababarira byose tubayeho tutishimira ukuri kuraturya ukuri kuraturya
bujomba ukuvuze turababara n'ubu twarimo tuvuga kuri harabo byababaje ariko uri imana iduhagurukije kugira ngo twakire ubuzima bushya he ukuri kongere kuturyohere twumve kutwubaka kandi twongeye gusaba imbaraga z'Imana ngo ziza ku buzima bwacu turahagurutse dusenga turasengera ubugingo mukanya turasengera n'ibyifuzo ariko ubu turi imbere yawe dusengera ubugingo kuko iby'isi twabibona ariko tudafite ubugingo byawe bibaye imfabusa kandi ibyiringiro warabiduhaye haleluya ndetse uremye amashimwe y'igihe kizaza ariko tugarutse ku cyitwa ubugingo uravuze ngo nitube maso kuko tutazi umunsi cyangwa igihe ariko waduhishuriye ko hari ibinyabuzima bitunyunyuza byicaye hirya ho bitwohereza amakuru yuko ejo bizadukoraho ariko uri Imana ivuganye natwe ngo gambire kuduha ubugingo twirukanye ikintu cyose cyatubuza ubugingo turanga ibyaha by'inyongobeza bugingo turanga ibyaha byicisha turanga ibyaha by'umutima turanga ibyaha by'amatsinda turasezerera shitani wateje abantu intege nke akababuza amahoro akabashyira mu byaha umwijima turaweyura turahamagara umuco umuco w'itanga gaza wongere kuboneka imitima yabaje gusenga abagore babona umuco abagabo tubona umuco urubyiruko rubona umuco imana ishimwe amahoro aganze imitima yacu inyurwe ubuntu bw'imana buboneke muri twebwe kuko igihe kigeze kugira ngo gukora kw'imana kugaragarire muri twe kuko tukwizera haleluya haleluya umuntu wese ni nase n'uwifata mu gatuza mu gituza irambikeho ibiganza nkubwire ibintu ugiye kwatura kandi imana irabiremye uyu munsi wa none vuga ngo mbaye ikimenyetso mu isi y'umwuka abadayimoni babonye ko imana impinduye mushya vuga ngo mbaye ikimenyetso mu isi y'ibiboneka abaturanyi babonye ko imana impinduye mushya igihugu kibonye ko imana impinduye mushya kuko nakiriye kwezwa no gutunganywa vuga ngo nakiriye ijuru mu buryo bw'umwuka abandeba bambone mu ijuru abanyumva banyumve mu ijuru abantekereza bantekereze ko ndi mu ijuru ntawe uzongera kumbona mu isi kuko imana impaye ubugingo nkiri hano vuga ngo ntabwo nzapfa ahubwo nzakomereza muri ubuzima imana impaye nzahindurwa mu buryo bw'umubiri gusa ariko ubugingo bw'imana irabumpaye vuga ngo sinzongera gukora icyaha ukundi kuko imana inzuye mbaye mushya kuko imana inzuye mbaye mushya kuko imana inzuye mbaye mushya ndababariwe ndababariwe ndahinduwe ndatabawe imana imvanye mu kazitiro imana impaye amahoro ndayakiriye mu izina rya yesu kirisito ndayakiriye mu izina rya yesu kirisito amina mwemerese kwicara mwemerese kwicara murebe hano hari ibyifuzo tutabashije gusengera mu buryo busanzwe kubera ko twumvaga natwe dufite ipfunwe ry'uko tutari abantu begeranye n'imana ugiye kurambura ikiganza ugutya ntukizamure hejuru kirambura use n'ugitega hafi aha ugiye kuvugana n'ibyifuzo byawe urambura ik'iburyo ubwo imana iguhaye ubugingo n'ibindi ihita ibiguha kuko niko bigenze mwumve aho tugiye guhera iki gihugu cy'u rwanda kiri muri gahunda y'iterambere impinduka zihuta cyane turambuye ikiganza cy'iburyo twakiriye kujyana n'ibyo igihugu gikeneye poromosiyo zose imana ijya impa amakuru yazo iki gihugu sinzasigara inyuma rega ntabwo ari njye njyenyine uri gusenga ntabwo ari njye njyenyine uri gusenga turi gusengana njye nawe impinduka zose muri iki gihugu z'iterambere ni byiza ubwo imana impaye ubugingo njye nzakira ku gihe njye nzakirira ku gihe niba diporome ari 50% bashyizeho umwana wanjye ajya aba yagize ari hejuru yayo hakiri kare niba
zitanya katsi zidakenewe iterambere rizanye amabati no kubaka rurire bana etage byiri ibyo bintu ntibizancike ntibizanyure kubana banje ubwo Imana ivuze ngo impaye umugisha w'ubugingo nakiriye kubaho mu izina rya Yesu ubwo buvuzi bw'igihe imbere bukaba bugomba kuba buteye imbere buhenze cyane vuga ngo nakiriye kujyana n'igihe sinzarembera mu rugo umwana wanjye ntazarembera mu rugo uwiteka anshize ku gihe cyo kujyana n'ubuvuzi bugezweho ibyo umwami arabiremye kuko twihannye neza tukabwira Imana ngo turashaka kuduha ubugingo tukiri muri iyi si kwizera kwacu kuzatuburanira haleluya ntacyo tuzatwarwa n'impinduka ahubwo tuzajyana nazo ubwo iterambere n'ikoranabuhanga bikenewe ngo rikoreshwe nkunganire ya telefone zidahenze ntabwo ngomba gusigara inyuma Imana impe uburyo injyane ku rwego ngomba kuba ntifuza ibyanjyana kure ngo binkoreshe amahano iki kiganza ndambuye nakiriye kujyana n'igihe uko igihugu kigenda gihabwa umugisha uko Imana yavuze ngo ni amata n'ubuki nakira igikombe cy'amata nakira inkongoro y'amata nakira igisabo cy'amata nakira ubusho nakira inkomoko y'amata Imana yageneye iki gihugu nanze gusigara inyuma kuko ndi umukiranutsi nakiriye haleluya impinduka zijyane haleluya n'ubuzima bwanje ibyo bintu byo gusigara inyuma ndabyanze mu izina rya Yesu Imana iri kuvuga ibintu bikomeye Imana iri kuvuga ibintu bikomeye ubwo kubwiriza ubutumwa bwiza bisaba kubwira isi yose hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga vuga ngo ndakira ijwi rigera kure ubwo bivuze ubushobozi bwo kujyana n'abandi kuko Imana ibivuze byakire ubwo Uwiteka bamuhagurukiye umubwira ngo ndahagurutse ngo mbabarire umpindure mushya shyira ubugingo buzima Imana iguhaye haleluya no kujyana n'umugisha w'amata y'igihugu nagira ngo wakire n'ubuki zamura ikiganza cya kabiri nanone nacyo ukizamure vuga ngo ubu n'ubuki ibi ni ibintu biryoshye Imana yageneye igihugu cy'u Rwanda ntagire umuntu waje gusenga uzabura kuri ibintu biryoshye ni ibintu biryoheye byitwa ubuki haleluya burimo imbaraga zivangavanze uko inzuki zihova hirya no hino acira ubuki atira telefone y'imahanga izakubwira ngo hari icyo Imana ikohereje uruyuki rwawe rugiye guhova muri Amerika uruyuki rwawe rwohereza i Burayi uruyuki rwawe rwohereza muri Isiraheli uruyuki rwawe gira ahantu rwohereza ubu ni ubuki Imana yageneye igihugu cy'u Rwanda abantu twaje gusenga tugize umugisha wo kwihana twemereye Imana ko iduha ubugingo twirukanye ibituza amahoro twanze rwose ibituza urukundo none twakiriye rero kubera iyo mpamvu twakiriye amata yagenewe icyo gihugu bivuze ibintu biryohereye umuntu akoza ku rurimi akumva n'ibintu biryoshye n'ibintu byiza akira haleluya akira ubuki buzanywe n'inzuki inzuki zawe zihurira ahantu hamwe ndabona ari mu mutima inzuki zihuriye hamwe zivuye guhova zizana ibintu byiza zivanye mu mashyamba zizana ibintu byiza zivanye mu bihugu zizanye ibintu byiza egeranya uwo mutima dore inzuki zihova zitarura haleluya ubu n'ubuki bw'igihugu cy'u Rwanda bizava Sudani bizavayo n'ubuki akira buri gataho ubona aho utura buri gataho ubona inzu yawe buri gataho Imana iguhindura amateka buri gataho amashuri yarangize buri gataho Imana iguha umugabo buri gataho Imana iguha urubyaro buri gataho bagutunga inkoni buri gataho uhinduka umuyobozi buri gataho utabarwe buri gataho uhindurirwe amateka uko Imana ivuze ivuganye n'abakiranutsi ivuganye n'abashaka amahoro kandi Imana ishimwe buri gataho ubone perime buri gataho perime uyibone buri gataho ijambo rya perezida wa repubulika rizazane amahirwe akureba nawe buri gataho
rigata kuri ubwo buki bw'igihugu cy'u Rwanda rigataho rigataho ariko mwagiye mu mwuka cyangwa mwasubira inyuma komeza uzamuke rigata kuri ubwo buki burigate hari inzuki zigiye kumuhova hari inzuki zigomba kumuzana zirabwegeranya ntabwo ari wuza aho buva ariko bwakire kuko Imana ibivuze waje kuri uyu mutima w'ikabuga vire aho Imana yavuze ko izahuzuza abantu nari impari maze imyaka irindwi sengera hano Imana yaravuze ngo izahindura ahantu hari isoko nziza rigata kuri ubwo buki acira ayo mata nawe uyanyweho uhembuce uhindurirwe ubuzima Imana igutabare nawe ikugenderere haleluya nanjye nahageze ndimo gusembera ntafite aho kuba ariko maze amezi atanu mu nzu yanjye Imana impereye aha hantu byahanuriwe muri ayo materaniro acira ubuki nawe uburigateho Imana igutabare Imana ikurengere vuba ntagire ikigusubiza inyuma mu izina rya Yesu abantu barahigamye abantu bigireyo abakubyigaga sa n'ubigizayo mera nk'umuntu uvana abantu mu nzira mera nk'umuntu ubavana mu nzira igihuri bigizayo vuga ngo natambutse Imana yigisha imbere mu izina rya Yesu kuko habonetse uburyo haleluya iyo umuntu yihannye Imana imugirira neza iramukunda imuha icyerekezo gishya mu izina rya Yesu Kristo senga wakira ibihe senga wakira impinduka dore wabonye urukundo rero ntabwo rwagenda ubusa hari abantu ugiye kuzafasha hari abantu ugiye kuzagirira neza hari abantu ugiye kuzahembura hari abantu ugiye kuzazamura Imana iguhaye urukundo rero iguhereze n'inkunga acira amafaranga yo kugira urukundo acira abana bo kugira urukundo acira abaturanyi bo kugira urukundo acira umutekano kugira ngo utange urukundo acira igihugu cy'umugisha kuko Imana yabivuze soroma izo mbuto Imana yashyize amasezerano acira ubwo buryo Imana yatanze yavuze ko izaduhindura haleluya habe umugisha habe umugisha habe umugisha habe umugisha habe umugisha abantu b'umugisha bavuga butumwa muri hano imbere muse n'abakoresha ibirenge byanyu kuko Imana ibavanye hano kugira ngo ibigize imbere mutembere mujye kubivuga n'ahandi kandi n'undi muntu wese wumva kuvugira Imana bigomba kumuteza imbere nase n'urambura amaguru ye mera nk'umuntu ugenda tera intambwe gatoya uvuge ngo ndabujyanye dore ndabujyanye mbujyanye i Burayi mbujyanye muri Amerika mbujyanye muri Aziya dore ubutumwa ndabujyanye